Biye gutyo mu byukuri harimo benshi bashobora kuba bavuga bati se kariwo yabibwiye wenda akamukugezaho ukamubona ukaba waje kumutwereka niyo mikoro ufite ni amacupa ateretse imbere kandi hano tuhafite abakobwa babiri nk'uko mwabibonye hari igihe biducanga natwe urabona ko barasa bambaye kimwe natwe ubwacu uretse ko nge nitanguranijwe natwe ubwacu ni ibintu bicanganye rero byaba byiza ku mugani nk'umuntu wangejejeho icyo gitekerezo nawe kuba yagikonfirima agahaguruka akerekana muri aba bose uwo yashatse kutwereka nk'ababyeyi yego yanafashe uyu mwaka wumve mberekeje umukazana wanyu cyangwa se wari twitegura kuzarushinga cyangwa se turi muri urwo rugendo uyu mwaka n'umukunzi wanjye rero uwo nguwo nta wundi uyu nguyu yitwa Ziruwakire Stefani. Toto nkakomeza numva nkiri gatoya banyita Isine Beatrice irindi ni mama wa papi Maswenya na Pamela ajya mwiso ayo muzajya mubasha guhamagara mujye iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye. Rero mwakomeje kudukurikira uko biri kose nyine ndacyacumbagira ariko murabona ko ngiye gukira byanga bikunda. Rero tugiye kuzamuka tugende twerekane umugeni wacu nkuko muri kubona mu mapa. se kumbona bari kudusigana uko mugezi wanyu imbaraga buriya niyo mpamvu tugomba kubitegura agira imbaraga muri rya iri kurira byumva ko irimo neza isoko barasakuza bakavuga ariko iri kure witegeye aho riri byumva ko batwibitse ntabwo abantu agahanda ariko kaba kari kuvuga akari bacuruza amahene kaba ziri kwabira ari abahanda rwa rw'ihene uzo mwana ugira ngo asenge uzi gusenga
Ari yafatika ariko arishimye utangira amen. Wiga makanga washaje kwiga ku buryo wavuga gukamvura bagerageza babishobora ate kugerageza ntabwo birimo warize siko bagerageza gute kandi warize no kutinari bishobora batakene n'umugabo turwana nawe inane utsindi batara tumureba tutangurana bamugerageza tutangurana arabizana buriya mamaze tutangurana uje gupfunikiye tukajya n'isuku sinashaka ko uyu mujyana agira usenda tangira akazi hariho akamada giti nyongezo narura habari ariko ntabwo rwese we kamwe kurya nijoro nongeye kwireba njyewe amazina yanjye nitwa Irakarama Marie Chantal. Bon, ndumva muri uru rugo dufite abana umukuru n'uyu Benire nawe yahagurukaga ni Benire ariko afite n'andi mazina sinzi rero twavuga ko ari oke arababwira amazina ye Roseline banguka waje yagiye gutashya se yagiye kuvoma yagiye Nyamwari twitwinde uyu nawe ni umwana wacu w'ubuheta nakurikira uyu nguyu nawe yavuga ko ari mukuru nawe arivuga turashabutse ngo noneho undi turamutumye ni wa musore naza kuza turamubereka akaba ari nawe muto nabwo wiruka ku ibere uriya musore wabashuje naza ariho tumutumye akurikira uyu nguyu akurikira uyu ngo noneho ahangaha dufite ba nyirakuru ba Souvenire ba Gijuru uyu nguyu niwe ubyara n'umufasha wanjye uriya nawe ni umbyara kugira amahirwe turacyabafite ariko ababyeyi ba data bo baratabarutse ngo noneho ahangaha ndi kumwe n'abavandimwe b'uyu ubwo aryo muvuga ngo ni ba ariko ari ibindi bajya bavuga ngo shangazi n'ibindi ariko urumva kure y'igihugu noneho bicaye turera kuri uno musaza nakoze nayo twajyanye Gasenyi Yozefu wari wo kureba
ari kumwe n'umufasha we nawe yakwigira ijuru oke noneho uno mukecuru nawe ni umuvandimwe w'uyu n'uyu nawe bakabibwira noneho n'abicabwa yakwigira hino niba bugutse bari ko atari yaza uyu nguyu nawe ni murumuna wanjye yabibwiraho ko data wacu amazina bayita Izere mu ngufu biyane bakaba ari mukuru wanjye kwa data wacu uno mugabo nawe ni murumuna w'uno musaza n'umuvandimwe wabo nabiritse kugira ijuru abashoboje twakwitubije nanjye nitwa Rucyambaye noneho uriya mudame nawe yabibwira arababwira n'icyo dupfana nitwa Yamurage Silvina wandi umuturanyi w'uru rugo wandi umwana mu rugo Rwanda dusigaye se n'umuryango nawe hari inshuti y'umuryango na yego wanjye ndetse uwo musore niwe naza kuza muramubona ariko yabaramukije noneho ndumva rero uyu mushini nawe wabifashe cyangwa se abo muri kumwe waha umwanya namwe tukabamenya murakoze nawe umwe ariko none nabanje kuvuga umwana haguruka nicaye unyituranye tumuje nkaguma nkicaye ntawe nakishe ese yazakozwe ndabashuje cyane muranejeje kuri nafashe urugendo ruraje kubareba ariko kuba mubonye n'umunezero ndi kumwe n'abana basore murabareba abasore beza bakeye ndi kumwe n'abandi nabo basa nabo mbese muri make ndi mama wabo ubwo mwambazanye kugira ngo babiyereke muganire basuze bana buri umwe agiye yicaye ntigenda icenyenye urumva buri wese aragenda avuga uwo bicaranye nawe cyangwa turanabavugira ijambo ndabona wenda ejo mbere nubwo arwaye Kristo Yesu akuzwe iteka ryiza nanjye ndabasuhuje mu muryango mwiza cyane urashimishije nk'uko umubyeyi wacu muri Kigali muri izi mihanda niko dukunda kuvuga abivuze nitwa Manzi izina niryo zina numva rimbamukiye kuko mfite n'ayandi menshi cyane bamwita mu rugo ni mu mutara nyuma uyu ni madamu muri magambo make abo n'abana banjye niyo mpamvu rero twatemberanye kugira ngo twese tuganire tunabonane tunishimane turane nka n'abageni ariko twari wagiye kuvuga izina ryanjye nariye bagiye ayaya mwese ni mu ndege oya hari ukuntu wanyise toto nkakomeza numva nkiri gatoya banyita Isine Beatrice irindi ni mama wa papi Maswenya na Pamela ajya mwese ayo muzajya mubasha guhamagara mujye aha ikaze abashyitsi nyine batugendereye nabo batigejeho ikiganiro batuganirije ariko ijambo rya mukuru buriya mu kanya wenda igihe itaragerwaho turabwira tuganire mu matsinda ariko igihe nikigera cyo kutubwira ijambo rya mukuru muze kuza kutubwira tubahe umwanya tuganirize nk'uko mwabacyane tuganire ariko bya mu biganiro biba byinshi ariko hakabamo n'ijambo rimwe rya mukuru ubwo rya mukuru niza kuza kugerwaho maze gusaba umwanya tuwubaha ni karibu noneho tuganirize tuganire ku buryo bwimbitse
rero abahaye karibu hano kwa Theogene aha ni mu rugo kandi mwisange n'umuhungu nta kibazo turi kumwe uza kubona umwanya ntabwo ibonera n'ijambo uza gukenera umwanya akawumuha ni umwanya wo kwisanzura hari igitaramo cyacu tutagiye kure rya baravuga ngo ijambo ry'umukuru burya riba ari ihame cyangwa se itegeko. Mu by'ukuri umwanya burya nubwo muvuze muti turaza kuwusaba muwuduhe, ariko nkeka ko twanawuhawe tukinjira. Iyo uhawe ikaze ugahabwa ikaziye ugahabwa n'ikibitsindagira, burya n'ibindi byose uba wabihawe, cyane ko muri imfura muri ababyeyi beza, murasa neza, rero kubisanzuramo dukeka ko ntacyo byaba bitwaye. Nk'uko rero nivuze koko, ariko muri uyu mwanya ndongera nivuge niba ntacyo bitwaye ku batari bahari. Nitwa Manzi cyangwa Jean Marie Nsengiyumva, iwacu ni mu Mutara. Hanyuma ntabwo nkuze cyane, ariko uko biri kose ndagimbutse, ndi mu myaka 30. Aba rero ni abasangirangendo banjye. Uriya mubyeyi w'imvi nk'uko yabivuze, azi kuganira, araganira, arasetsa, akina amafilime, ni umukomediye, mbese arasetsa niko yibereyeho. Ni umubyeyi wacu natwe dukunda cyane, ko ahantu tuba tujya hose tuba turi kumwe. Ikindi uyu mwana nawe muramuzi, ni uwanyu, ni n'uwacu. Mu minsi mikeya nagerageje kuba ndi kumwe nawe, ni imfura, nta ngeso mbi namubonanye. Rero mu minsi yashize ubwo nagiye kumva numva ngejejeho igitekerezo n'umuntu wamutanze uru rugendo arimo. Arambwira ati rero mu minsi yashize nari umusore, ariko ubu ndi gutekereza kuba nava mu busore nanjye nkagira urugo nk'abandi, nkatangira inshingano. Ese ibyo bintu wabitekerejeho ni sawa? Ati ni sawa, biruta nyine, biraruta. Ati rero hakorwa iki? Yewe rero kuri ubu ngubu hari uwo nashimye, ariko nkaba nifuza ko byagenda kose uwo nashimye namwereka ababyeyi nanjye bakamunshimira. Rero nk'umwana mwaduhaye ari umwana, ndakeka nta kosa dufite kuba tumubazaniye atari umwe, kandi mwaramuduhaye ari umwe. Rero nkimara kumva ko ibyo bintu ambwiye ari igitekerezo cyiza, nanjye naragishyigikiye, ndagishimangira, dupanga umunsi wo kuza koko. Uwo munsi tuwuhurizaho, dusanga ari uyu nguyu. Tugize amahirwe rero dusanga namwe mwatwiteguye. Hanyuma rero urugendo rwacu rwari urwo kugira ngo dushimangire ijambo ry'umuhungu wanyu, souvenir nishimwe yangejejeho. Ambwira ati nabengutse Epiphanie kandi nshaka kumwereka ababyeyi. Iryo ni ryo jambo rero twabateguriye. Murakarama. Murakoze. Ni byiza iyo umubyeyi ukundwa n'igitekerezo cy'umwana, n'umwana aguha igitekerezo ugitega amatwi. Umubyeyi
ukagishungura wamara gusanga gifite agaciro ukagishyigikira. Rero umubyeyi rero nk'uko tubwiye uti ni umwana wacu akaba yaragitekerejeho ugasanga ko ari ngombwa kugira ngo gishyigikire. Natwe nk'ababyeyi ntabwo twagisubiza inyuma kuko aho tutari nawe urahari kandi umwana ntabwo ari umuntu umwe, umwana ni uw'igihugu, umwana ni uw'umuryango. Uburenganzira numva igitekerezo cyanyu tutagisubiza inyuma, aho umwana tugomba kumushyigikira kuko ibitekerezo afite aho urimo kumuganisha umurajya imbere ntabwo urimo gusubira inyuma, kandi mu ntambwe udasubira inyuma ntabwo wabona umuntu ajya imbere wongere umusubize hasi, ahubwo urasukuma ukamuzamura ukamutera inkingi akaba yazamuka akajya mu rundi rwego. Bamuhaye amashyira tukaganira rero igitekerezo ni cyiza rwose ntawe utagishyigikira. wenda tukiri aho ngaho nk'uko yambwiye gutyo, mu by'ukuri harimo benshi bashobora kuba bavuga bati se kari wowe yabibwiye, wenda akamukugezaho ukamubona ukaba waje kumutwereka niyo mikoro ufite, ni amacupa ateretse imbere, kandi hano tuhafite abakobwa babiri nk'uko mwabibonye. Hari igihe biducanga natwe, urabona ko barasa bambaye kimwe, natwe ubwacu uretse ko njye nitanguranijwe, natwe ubwacu ni ibintu bicanganye. Rero byaba byiza ku mugani nk'umuntu wangejejeho icyo gitekerezo nawe kuba yagikonfirima, agahaguruka akerekana muri aba bose uwo yashatse kutwereka nk'ababyeyi. Yego. nk'uko umwana yarabivuze, yanafashe uyu mwaka wumve mbere fresh umukazana wanyu cyangwa se uwo twitegura kuzarushinga cyangwa se turi muri urwo rugendo, ni muri afite n'umukunzi wanjye. Rero uwo nguwo nta wundi, uyu nguyu yitwa Ziruwakire Pefani. Ni byiza urugendo twese nawe utararugezemo, utararugeramo nawe uri hano nawe azarugeramo. Igihe kiragera ugakunda, ari gukunda bya nawe n'ibindi kiri no kwangana. Buryo umuntu indera gukunda ageze nk'iki intera nka murimo mukomeze musubira inyuma, ahubwo mugire kwa gushyiramo agatege. Igihe nikigera cyo kugira ngo tugereke n'abandi, urabona ko turi bakeya dukurinda mu mugari, n'abandi baza mu kanya, hari n'abataza kuboneka kubera ko turi mu makuru menshi, muze bakakoresha uburyo bwinshi cyane, bageze n'ibintu byinshi bitandukanye byatumye tutaboneka hano. Ubutaha noneho ahubwo muzabitugezeho hakiri kare, tunabitegure, hamagaye n'umuryango mugari, noneho tugereke n'abandi basigaye. Ariko n'ubundi amakuru tubuze kuyatanga byavugiwe aha ngaha, n'ubundi bashobora kugezaho umuryango, kandi ubwo nabo batari buze kuza kubihakana cyangwa se kubirwanya, nabo tukaba buze kuza kubishyigikira. Ndumva aricyo nabizeza ko ibyo mwatekereje rwose tubashyigikiye. Mukomeze rero, ahubwo nimugire kwa bamushyiramo agatege, mwongere imbaraga, natwe turabashyigikira. Mukomeze. Yewe turabashimiye. Burya biboneka hake cyane. Ubundi hari ibintu abasore b'iki gihe bishyizemo, ukajya ukumva umusore yarashatse, ukumva ngo yarabyaye, kandi mbere ubundi yarabyaraga, hakabaho guhemba, hakabaho
kuba kurya ubunyano, kwita umwana izina, mbese ukabona ko ni ibintu byiza. Ariko kuri ubu ngubu byarahindutse, kubona umusore ugitekereza ibyo ngibyo ni urugamba, ntabwo biba byoroshye. Niyo mpamvu rero ahanini iyo umusore abigenje gutyo, natwe icyo dukora ni ukumushyigikira ku mugani. Urwo rugendo aba atangiye, cyane ko ruba rutoroshye. Hanyuma rero turabashimiye mwa babyeyi mwe, ijambo ryacu kuba cyangwa se icyifuzo cyacu kuba mucyakiriye, navuga nti Imana ibahereze umugisha. Ibindi rero tugomba gukomeza kubitegura koko, kuko nta mwana ukura ngo ahite yuzura ingobyi, saba processing. Rero turabashimiye, tubasaba n'imbaraga n'amasengesho adukomeza kugira ngo ibintu bigende neza kugeza ku musozo wabyo. Ku mugani abana bacu baduteranirije mu mbaga nyamwinshi, burya cyane ko imiryango iba ari myinshi, iba yagutse, ntabwo iba ari iyi ngiyi gusa. Ikindi nshimira n'ababyeyi bayishimwe, nishimwe souvenir babashije kutwakira, nshimira n'abadufashije mu rugendo twagize kuva Nyamirambo kugera hano, nanabashimira mwese muri rusange. Hanyuma wenda ndavugira rimwe kugira ngo tubone n'umwanya wo kuganira ibisanzwe. Ndasoza mbasaba kuba wenda muratwemereye, bana bacu murabashimye kandi mubasabiye n'umugisha, ni byiza, ariko twagira ngo tunabasabe, twaganira, twakwishima, twabyina, none mudutekerezeho ko tugomba kuba twasubirayo. Ntabwo bivuze ko mutaturaza, ariko mwaducumbikira, ariko nanone haba hari n'izindi nshingano. Hanyuma tukazasubukura ikindi gihe. Murakoze cyane. Ni byiza, ibiganiro byo ntabwo bishira, birakomeza kandi byiza, ntabwo bijya birangirana. Ariko mu gihe umwanya usabye twagerwaho, nk'uko bivuze, twaba turi kuganira ibindi, tukaganira twari dukunganye, tuganire, ntacyabona amahumbezi, kanya tuzi uko byadusubukura ikiganiro, kakabanza nyine kagabanguka, n'uko niyo tuganire itsindagiye n'ibiganiro twari turimo. Twasabaga kugira ngo hari igihe usanga nk'abana ari igihe kigera bagasinzira, ugasanga ntibagira icyo bagombaga kuvuga. Biba byiza bivugiye rimwe. Ni byiza ariko ntabwo nibagushaka kubangura, ariko ni byiza n'ubundi. Nibyo reka tugiye tuganire, ushatse twasubira mu matsinda, tukaganira mu matsinda. Ariko mbere y'uko dusubira mu matsinda, nanjye ari akanyamuneza mfite, numva ntakomeza gatakomeza kumvira igita. It's
mugwe neza sha twayabonye